DJ fata kuri fader made beat kora kora iki abakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite gahunda nkajya amatantera ubushyuhe akwibagiza umuntu kumva indimi songa ubusobanuro buturi hehe kumfitiye impuhwe nk'izabihehe dore nkora kurota buri munsi irira rubanza tutari butahe. Hola. Bless gatoya. What's up, beautiful people? What's up, ladies and gentlemen? Bimeze bite. It's your boy again. It's your boy again, Avi Brown. This is Brown Magazine, of course. So, man. The city is going down against new banger on the way. So inshuti bakunzi ba Brown Magazine, bakunzi ba YouTube channel yacu, ngira ngo nkubwire ko niba turakora subscribe nyawureka uri mu mandazi cyangwa se nkubwire ko waracitswe, nakubwira ko uzakomeza kugenda ucikwa ibintu byinshi, ibintu biba bigezweho uzakomeza kugenda ubicikwa, sinkubeshye rwose. Reka nkubwire ko niba turakora subscribe uzakomeza kugenda ucikwa ibintu byinshi, kuko n'ubu tuvugana hari ibyo wacitswe, ariko dore ko ntarirarenga. Kora subscribe ubundi tujye dukomeza twitwikire, dukomeze tumenye, mubwire ngo niki kigezweho, nawe umbwire ngo ese uba umeze ute aho ngaho uri. So reka ngusuzere ukomeje kukurikira Brown Magazine. Ndagarutse nanone kugira ngo nkwibwirire, urabizi ko twebwe tukuzanira the new song, the latest song, new songs zose zigiye gusohoka. Murabizi turaza hano tukabanza tukazicaraho tukaziganiraho. Murabizi ko it's your boy again, Bruce Melody, featuring himself, the tallest guy in the city, DJ Pius, of course. So rero reka nkubwire ko indirimbo nanone igiye gusohoka. Nyabuneka sinzi ngo noneho abahanzi bacu n'ibiki byabafashe, abahanzi bacu nyuma yuko haje igare, haje ntiza, haje ngo inkongoro ya dede, haje n'ibindi byose, ngo umusaza ngakunda kubikuza ibintu nk'ibyo. Abahanzi nyarwanda bacu bakomeze kutujyana mu yindi subject, bakomeze kuturimbira ibindi bintu. Reka nanone natwe rero tubatiza amatwi, tubitega amatwi, twumve ngo ese baba bashaka kutugeza he, bashaka kugira ngo batubwire icy'ingenzi. Nuko nakubwira ko n'umuziki mwiza wakomeje kuduha, n'umuziki mwiza ukomeza kuzamura urwego rwa music nyarwanda. Reka nkubwire ko nanone rero wowe ukurikiye Brown Magazine, this is a new banger, nkuko natangiye nkumvishaho gato cyane. Reka nkubwire ko mu masaha makeya, wenda mu minsi cyangwa ibiri cyangwa umwe, indirimbo irabukugezeho. Reka nkubwire ko ngubu indirimbo yitwa Ubushyuhe ni ya DJ Pius featuring Bruce Melody, of course your boy again. Nta kubaha agahenge, nta kubaha pose, arakomeza basukeho indirimbo. Mabizi ni ibintu bye, akore cyane kugira ngo akomeze azamure urwego rwe. Reka nkubwire ko rero iyi ndirimbo Ubushyuhe, indirimbo yamaze gusohoka, ariko ntago wayibona kuri YouTube kubera ko iyi ndirimbo yamaze gusohokera ku zindi platforms zigira zicuruza music. Aha navuga nka Spotify, ushobora kujya kuri Spotify ukayumva indirimbo bita Ubushyuhe rero indirimbo ya DJ Pius yashyizemo umusore wanyu Bruce Melody itahi wacu. So reka nkubwire ko rero niba ukomeje gukurikirana iyi ndirimbo, nani niba ukomeje gukurikirana Brown Magazine, reka nkubwire ko n'indirimbo yakozwe na producer the one and only made beat of course. Murabyumva ko nta karimbo kaba kagenda kazamukamo neza. Reka nugire ngo kubiteho gatoya, nkumvisho gato cyane, wumva ko ibintu biba bimeze. Okay, DJ fata kuri fader made beat kora iki abakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite gahunda nkajya amatantera ubushyuhe akwibagiza umuntu kumva indimi songa. nuko nguko tuzamuka rero umukobwa ngafite ubushyuhe, nuko nguko tugiye kuzamuka nanone. It's a new banger, it's a new hit, of course. Murabizi ko DJ Pius haba na Bruce Melody, they never disappoint us, so let's wait a little bit. So it's coming very soon. So ladies and gentlemen, nagira ngo nkumvishe, wenda ushobora kuba wenda wowe aho uri, wenda amakuru yacu ugomba kuyakura ahangaha. Reka nkwibwire gukora subscribe, nkwibwirire gutega amatwi Brown Magazine, gukurikirana Brown Magazine igihe cyose. So please subscribe and thank you for watching. Please subscribe and thank you for watching. Of course, you can leave comment or share our video. Thank you.
DJ fata kuri fader made beat kora iki aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite gahunda nkajya amatantera ubushyuhe akwibagiza umuntu ukumva indimi isonga ubuze ubundi buturi hehe kumfite impuhwe nk'izabihehe dore nkora nkurota buri munsi girira rubanza tutari butahe abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe